ariko reka nkubwire ndamukunda pe ame wari uvuga utabizi uziko hari igihe njyari nkumva nahita ntera nk'ikinyuma nkajya gutere ah wari amenye tutazaje byose ka nitere ture mukunda cyane to nabanya ngaho mukunda minga nzuje gukora iki ikinyuma cema ndongo minga nzuje gutera ikinyuma ukuntu seye nge mwana cembe rimwe kabiri nuko nicyo kwigaragura none birahagaze ni n'abantu bakajya ngo mutumba hi guys muraho neza mumeze mute twebwe tumeze neza tumeze nangize ngo napfutse aho ngomba kuba ndi ndakora ameza gutya nange ubwo ndakora ameza gutya ko genda garagara intare yacu intare yacu intare yacu ja mpinga nzi warahombye reka twamamarize hano ndemba zose ndazizi oya kagame paro oye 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 urasobanutse kandi urashoboye ntituzaguterera mu guteza u Rwanda rwacu imbere aho ndavuga ngo nyanya eferia eferia nkubwire ikindi se kagame paul harya oya reka indirimbo shema oya atariye nyanya ese wowe wajya ureka bavuga ngo ya indi nijoro mu gitondo twari kuvuga ni iyihe nayibonye ariko sinibuka arashoboye bavugaga ngo iki igicumbi bavugaga ngo iki igikiga twarakize nta cyatunaniye eko nifatiye nyanya rero ngo webare munonga munonga ngaho nyumvi ngo webare munonga hira mushimishije noneho iyo babwiza bagiye kuri stage aravuga ngo intuza bakoresha abantu basubiramo bavuga ngo iki ntabwo ureba ibiganiro ndabireba ariko ntabwo mbifata shema bavuga ngo iki babwize bagiye kuri intuza kuri stage ariko ngomba kujya ahasigaye hose havuyemo agakerere Poro tuzamutora ebibasero tuzamutora ebibasero vugase ega Poro tuzamutora ebibasero Poro tuzamutora Kagame Poro tuzamutora ebibasero tuzamutora okay noneho merese agiye avuga ndagiye nkukopeze nkujyane kuri tele sibyo avuga ngo iki sinzi biravuga kata avuga ngo iki shema Knowless Poro Kagame sibyo intare yacu ni Poro Kagame intare yacu ni Poro Kagame wari tuvuga ngo intare yacu ni Poro Kagame intare nuko uhita ugenda gutya hanyuma bacitswe ngo nanjye ndi umu diaspora kuko nanjye nagomba mu Rwanda cyane cyane ko nturanye n'intare yacu mwumva mute ko bazadutumira bakatugabira nanjye ejo nzagura ikibanza yo ubwo ndandi umuturage murakoze oya bazaza nyuma ntabwo tuzabakira oya intare yacu ntabwo igitoranye murakoze ejo ndaranguza ikibanza mu Karumuna kuko ntabwo byakunda oya genda za gashora niho bisigaye mu Karumuna twaruzi oya narabukinze umeze mute tumeze neza ako shaka hatuye abasitari benshi we do nanjye ndi umeze neza se nibura wariye waje niyo mpamvu uri kuvuga utyo
hanyuma rero urimbute kubutajya kwamamaza umujinya umushiha bikugeze he murakoze ngenza mamariza kuri platform imana yaduhaye Joy Twins kandi turabizi abantu bose bari kugipfunsi bampe like kubera ko nta hantu ntabwo ari ngombwa kujyaho umukandida wacu uko no kwikonsera murakoze ceceka ntabwo ari ngombwa kujyaho umukandida wacu ni ngombwa cyane ngo cyangwa oya rindira mbaze ndanjye akose we ni ngombwa pa ntabwo ari ngombwa kubera ko arabizi ko twabyaye kandi tukubyara igihugu tukurera igihugu arabizi rero ko hari abagomba kusigara basansibiriza kandi batubwiye neza ko ikibazo ntabwo ari wowe wamamaza ahubwo amamaza cyane n'utakundaga FPR ayikunde umaze kwamamaza kangahe usansibiriza gute ni bangahe umaze kuzana kuri FPR murakoze bon hari ababinyemereye bangana na 20 yego abo ni bande mu magambo make ni abagoyi nagiye Gisenyi Rubavu nagenda nkajya mbibabwira ufana ngufana FPR mu Joy Twins oya katangira nkumva rero icya mbere idini ni katolika urumva ya kabiri ishyaka ni FPR icya gatatu cyane ni Joy Twins icya kane cyari ni Primus perezida ni Paul Kagame dore yacu rabiga tuki uri nzaba kuki tutabonye iyo vlog nararwaye maze kurwara nagiye ahantu nka habiri mpa kuhurira n'aba Joy Twins batari bakeya ndabasura rose twahuye nagerageje gukora icyo umurimo imana yanzanye hano ku isi yari kwamamaza FPR ndetse n'umukandida wacu na re yacu ku gipfunsi ufite ya gahunda muri iyi minsi dusigaje kujyana hatatu honyine bande dusigaje kujyana hatatu gakenye ntago zajyayo who told you that ni bo gakenye ejo izajyayo kandi tuza dufite imyitozo inyamibwa ndayikorera rimwe nijoro ndararanye ukora kugira ngo ejo nzajye gakenye murakoze muzagira urugendo rwiza ari mugerayo aho ngaho na ngo ntabwo ntabwo nasinitsiga akaba ndacyakubaza dusigaje kujya gakenye ibumbogo muri Gasabo na hano Gahanga muri Kicukiro so wowe rero ufite gahunda ki muri iyi minsi gahunda mfite ni ukwicara kuri televiziyo nkabireba mpaka birangire ubwo ngubwo rero nta kintu dufite muri ubu buzima ikindi kuri 15 11 zaba nje ku cyumba cy'itora ahantu bita ku mukingo ku mashuri okay ibyo ngibyo ntabwo nari nakabigezeho reka nkubaze ikintu nari mfite gahunda yo kukubaza sibyo yego nta kibazo mvuga vuba okay nari ndi kubaza ikibazo kuri 15 tuzabona vlog kuri Joy Twins mugiye gutora yego cyane nzabyuka nitegure mundeba ngende nzagenda nambaye umwenda wa FPR ntabwo byemewe waba ugiye kutwimisha inota ryawe waba ugiye kwica amatora nzagenda nkwambaye mwe imbere nimva mu cyumba cy'itora ngite nambara nirukanye oya oya ahubwo se muzafata vlog ku buryo muzagera aho mufata video muri mu cyumba cy'itora mukereka abo mwatoye yego ariko nitubyerekana inota ryacu rikaburizwamo uzanyuzwa n'iki noya tuzabyerekana mu nyuma gahunda ni ukumutora yego yego ijana ku ijana oya tuzabyerekana nyuma bien sur ntabwo tuzabukora amanota atarasohoka no amatora ahubwo avuga ngo ku ntsinzi nzarara hehe umwana wawe umwihanda ya kanzenze turayifite yee turayifite Kagame Paul yamereye akabando Kagame yamereye akabando Kagame se yamereye akabando Kagame Paul
kabando agati eya ndarushye aho wowe ni wowe ari kuzajyana ni wowe ayo baba wae nesha ntajya yo nari kujya njya ku no no yane nkambwa ngo eferi eferi ya umva ngire ko ndya ahantu hose sakora Brianne kibazo cyawe ejo hakoze kaka DJ kaka DJ era oh noneho Nyarugenge hakoze Sonia Sonia hari igibutare hakoze nde umu DJ shemasa bahari noneho uba wicaye mu rugo wavuye kwamamaza akajya kumva ukumva ajya kumva ukumva mutore cyane bije mu mutwe mutore cyane akunda abanyarwanda Kagame Paul Rwanda yagubatse neza mutore cyane shamiga abantu warahombanye byemeye buriya uzashyigike rero ejo bundi ejo narasetse reba hano kuri Sonatibe kuri mall ukuntu hariho Kagame Paul chairman no hafi ya Kagame Paul mu rubavu rwaho muri wa muhanda usa nkuva Rwandex wa umukandida yigenga yitwa nde ntabwo nabimenye nanjye simbi yihegekanye nk'akakuta nk'akametero imwe kuri imwe kangana gutya arakihegekanye abamushyiraho ni we wenyine arireba kandi narase reba ahantu yihengetse reba ahantu turisha narasetse ureba ari mu bityaje agiwe ubu rero bara ntago bara ntago nubwo ntaba nta n'umwe nzi izina nta n'umwe nawe nzi urumva ahubwo abantu mfitiye ikibazo ni ahubwo abantu mfitiye kubwira niba ubaze ikibazo niyihe mpamvu uzatora perezida wa repubulika yego ahubwo se niyihe mpamvu nta mutora nyine ndagubajije nizi nyine nuko impamvu zindenze zikaba igihumbi ngaho zivuge vuga amashatu muri zo impamvu ya mbere ni inshuti y'urubyiruko impamvu ya kabiri ntiyikunda impamvu ya gatatu ntatwima ntiyimana yaduhaye u Rwanda turarukorera aho yaturwaniye ishyaka naho tudari cyane ariko reka nkubwire ndamukunda pe wabivuga utabizi uzi ko hari igihe njyariya nkumva nahita ntera nk'ikinyuma nkajya gutere turere utazajya ubyutsuka gitere turere mukunda cyane hato n'abanyarwanda ngaho mukunda minganzi ugiye gukora iki ikinyuma cyama dore ngo minganzi nagiye gutera ikinyuma ukuntu useye aguruka bazazi ukuntu useye bawe ntukize de eze neye ikinyuma ku mukandida wanjye hari icyo byabintwaye shambigaze urinda ubu nize ko utabifashe atari ikinyuma ni ikinyuma nye oya oya ikinyuma se ni ukwigaragura ngisubira murebe nge mwari kimbe rimwe kabiri nuko nicyo kwigaragura none rirahagaze ni burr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 
petia unkwa wa muzas kishukiro muzas basa apo zibumboko wa arukumana enda no guturana na gahanga ubwo nyine nataza tuzamusibira inzira cyacaho tita dushyaho imi azaza cinyamiramba genda noneho oya ugomba kuza hanyuma abantu bagasaba inshuti za gasaba twese tuzaza nanjye n'inshuti ya gasaba sinyituyemo hako ngomba kuhaye se n'inshuti yanjye niyo inshuti yanjye itewe n'igasaba benshi cyane batuye Kimironko benshi idibege ehehe gwacya nonese intuza si muri gasabo ku gisozi ni rusororo muri gasabo byarangiye ahubwo ubwo niho ntuye mugomba kuza mugomba kuzashyigikira umukandida wacu kandi mwumve neza mutege na yombi mugomba kuza mwambaye imipira mugomba kuza mufite amadrapo shyushye tuyumveshe ako kuki ntazanye drapo kandi azifite nk'enye mu rugo shyushye no ku modoka shyushye tuyumve mugomba kuza mwariye mwanyanyweye mufite ama energy njyewe saa kumi n'imwe mba narenze Kigali nagiye bazashema saa moya n'igice ni ukuri kw'imana nawe ukabyara yani rero tukakurewe ubwo se ari kubyara nawe kubyara ahandi ewe ari kubyara ngahare cyangwa abe nyine urumva mugomba kuza mwa umva aba jotinis bose tugomba gushimuta tugapfa n'induru zikavuga umva from the beginning eferiya intare yacu ni Paul Kagame gutyo namubwira ngo mutore cyane akunda abanyarwanda gutyo ngaho ndebere ngaho ejo nabyinnye ikiniva nibeshe nkaza nagusetse abantu bose barabizi ko iyo naje mba mara nakabye ndafana kuva ntihagera ariko nijoro nko kari umushiranye wende wowe kubera ndagahamaga umwana ndishonje ndananiwe numva nguri kuntera nari naniwe cyane gikuru muri ibyo ntabwo gukora iyi videwo tuba turi abasazi mu by'ukuri oya ntituba turi abasazi ntituba twabuze ibyo gukora efuperi turavuza ntudusebye mpenga nzima ngo ari kumiti urumva ndikumva ntabwo tuba turi abasazi ntabwo twamamaza efuperi kugira ngo twigaragaze cyangwa tugiye dufite impamvu nyinshi dufite ababyeyi twarize turatuye turaryama tugasinzira turaseka twaragutse twakoze ibintu byinshi kubera efuperi inkotanyi twumva tumeze neza twiteza imbere nta mugore wari butinyuke kujya kuri YouTube ngo akore nk'ibi dukora bitari efuperi bitari Paul Kagame ntabwo byari gukura dufite impamvu nyinshi noneho dufite n'ababyeyi baduhereza ubuhamya bw'ubuzima bugoye baciyemo ku buryo natwe twumva ko turi proud tuzakorera u Rwanda ndetse n'abana bacu tuzakunda FPR inkotanyi reka nkubwire iki kintu narinde kuvuga ntabwo tuzajya twamamaza gusa aho baduha amafaranga aho chairman ari cyangwa tugomba kwamamaza FPR aho tugeze aho ari hose umukandida wacu tukamugeza kure n'abarundi mwandika ngo FPR oye n'abarundi bakunda perezida wacu Paul Kagame intara yacu ni Paul Kagame Paul Kagame ya uranshutse wakinga ndagushutse muri ibyo gikorwa inkorora ukuntu bimeze rero ejo cyangwa abantu bose bagira amahirwe n'umugisha wo kujya ku murindi bakamenya neza donc perezida yabivuga ahita ava ku perezida akahita ava aho hantu hicaye hari amahoro
Donc, mind it, Fry, ahita yimura ibyicaro akahita ajya muri moment ya cyagi. Ewan, akabaho umuntu kabisa ufite imbunda uri mu ndaki. Aka makuru namenye nuko afande kabarebye. Ngo niwe wambere mu gusucukura indaki. Niwe wambere. Eh, gari wacukura. Bashukuraga uvumira ugatumuka. Urumva? Nabo kubaha cyane. Rero barabivuga ukabona nyine byarenze ko ari story, byarenze ko ari inkuru, byarenze guselebura intsinzi. Ukatubona nta ntsinzi afite, ukabona urugamba rubaye rubisi, ukabona bitangiriye ya zero kabisa, ukabona bibanje kubaho ibintu bibisi bya hahandi muri 90. Rero hahita mbona urukundo n'ukuntu bakundaga igihugu n'ukuntu bitanye, kandi bari bato rwose, ntago bari abantu bakuru. Ikintu cyanangaje n'ukuntu nabonye ifoto na Ivan ahari, ubundi byatutumbye. Ivan yicaye iruhande rwose, nibwo byatutumbye. Ngo yagiye asinzire. Ego, yagiye ku rugamba asinzire. Ese ntiyabivuze? Nyine oya, nyine urashaka ukuntu Ivan uranshaka urumva akuntu nyine umutima we, urugo rwe, ubuzima, kwa kundi Imana kuvuga ngo nkundisha umutima, ubuzima, ubwenge, niko nawe byari bimeze. Noneho nkatekereza ukuntu wowe ubu ngubu ufite abana babiri, ukarekura papa Skyla, tata we, ukarekura Rusagara, urumva ukamubwira ngo genda gukorera igihugu, azin wivuga ko yakufite urugero rw'abantu barukoreye, wumva ko ari ibintu bishoboka. Nta rugero yari afite na rumwe, urumwe rwonyine ntarwo yari afite. Donc yarakomerewe kabisa. Muvandimwe biranze, yari afite ubuzima, yari afite impamvu. Donc nta mpamvu yari afite yo kurekura umugabo, yarabizi ko ari urugamba kandi gupfa bishoboka, yarabizi kabisa. Ariko tu umutima wakundaga igihugu, umutima uriya mubyeyi ni inkotanyi cyane. Yaratubwiye ngo ntihazagire ubabeshya ko yabonaga intsinzi imbere ye, uwo ntazaba ari muri twe. So rero natwe twebwe dufite amahoro, dufite ubuzima, twebwe rubyiruko, kuko baba bagiye ari urubyiruko, ni rwo rwari ruhari. Kandi ntabwo yigeze akora revenge, gusanga umuntu iwabo barahasibanganyije, afite imbunda, afite intwaro, ntabashe kurasa abo bantu, byari ubutwari bukomeye. Natwe ntabwo dufite umwanya wo guhangana n'abantu bari hanze batubwira ngo uwo Mukagame muvuga ntabwo mumuzi, ngo yica abantu benshi, ngo impamvu babivugira aho bice ko batarazi, ngo babivuge bari muri iki gihugu. Ntabwo mpereza mikoro yanjye, ndamufutse avuga cyane, rero narakoroye. Urumva ntabwo dukobwe dufite impamvu, dufite ibifatika. Igihugu bavuga ntibakibamo, igihugu bavuga ku mugani wa perezida, barirutse baragihunga, ntabwo bashatse kubaho, n'ubu barakiruka, niyo mpamvu bavugira aho ngaho. So ntabwo rero dufite umwanya wo kubarebera ngo tusubizanye nabo tubapruvinge, kuko nimba nkora vlog nkatambagira i Kigali ntibabone umurambo, ntibumve isasu, ntabyo neditinga, mbaye mbyeditinga ntago byakunda rwose, sinabyeditinga rimwe ngo kabiri cyangwa inshuro icumi. Barabizi, bafite amakuru. Ntabwo dufite impamvu yo guhangana nabo rero mu magambo, dufite impamvu yo gufatanya n'umuyobozi wacu, dufite impamvu yo gufatanya n'igihugu cyacu, tukakirwanirira, tukabana nacyo, tukagikorera, tugakora ibyiza, tugatera imbere. Guhangana nabo rero tuvuga ni ukubima amatwi tukajya imbere. Ndaroga cyane, ngareka ngenda ararwaye. Ubu rero turagiye dukore, kandi iyo mubonye akajambo inyamibwa mujya mugasura inyaho cyane, sura inyo ku nyamibwa, ndabarabuye. Fata, nari mvuze yo gufata terapiye kandi fata ijambo wandika ngo inyamibwa. Ubu tukore ku tuntu twikorera inyamibwa. Umva byonyine inji tubakopeze
Kagame Paul Rwanda yatwubatse neza mutore cyane tukitahe yego twakomase twashimo tukagenda tukabyina tukishimye tugahura tugahobera ejo baramo ubyibo ndashishikariza urubyiruko muri rusange nta kigare ku gihugu impamvu abandi bagendera mu kigare ntibaza agaciro ko kubura igihugu kireba ntibaza agaciro ko kubura ababyeyi kwitwa impunzi ntibaza agaciro ko kugira ibyawe wikoreramo urya usarura ugira ute ugenda urya mama yarakubujije ntibaza agaciro ko kurya ku mbuto z'abatubanjirije bateye nziza ntibaza ku gaciro wigendera ku kigare reba shishoza urebe ibyiza tugezeho kandi ubusirimu busigaye kigali bwonyine no kujya nyuma ya pike bwo ku gipfunsi niwo wonyine nibwo busirimu oya nibarebe abasirimu bose bazi kigali abasirimu ushobora kubuza kigali bose akibaza abantu bafashe indege bakamanuka bakaza kigali uzi abadesipura muri kigali baje kwamamaza no gutora uzi ukuntu bagana wo gutangwa uwo yashishoza kwiyubakira igihugu oya gushishoza twarashishoje ni ku gipfunsi noneho ndanakunika noneho rero Josette kuri uyu munota ikintu tugiye gukora gikomeye kandi n'aba jotunzi bose dufatanye tugiye gusengera amatora ambo se sambo dusengere umukandida wacu nyakubahwa chairman ku gipfunsi tumusengere akome imana imutize ubuzima yaguke imuhe ubwenge bwo gukomeza gutumagira akatugeza kure kuko ntabwo ajya atwima cyangwa se ngo yikunde ntabwo ameze nka muri bya bihugu bya bindi tudashaka kumenya bisoroma bisiri wabo twebwe adutsamo noneho dusengere amatora dusengere urubyiruko muri rusange njyewe ibintu byo muri kenya byaneye ubwoba nabonye ko urubyiruko kandi social media niho hantu hacurirwa imigambi mibi cyangwa myiza muri kenya ntabwo bacuze umugambi wo kumenenganisha no kwigaragambya ntureba aho bibageze se rero social media tuyikoreshe twubaka igihugu ibintu bya tiktok abantu bifata bavuga u rwanda nabi ndabikunda cyane bambwira ati wowe bugiye muri komantere urwo rurimi uvuga ni urwaye cyenda ntabwo tuba twumva ikinyarwanda ariko twe baratuzi reka dusengere dusengere urubyiruko dusengere abana bagiye gukora icya leta oya tuzabasengera kuwa gatanu ariyo ushobora kuzabura iyo ya tuzakora oya tuzakora mu gihe nijoro tuzakora ejo nijoro sibyo shema reka nansetse reka tubasengere kuko hari abatangiye bo muri sizemani primeri baratangiye njyewe urwaye njyewe se arankunda n'abandi se banaga bakunda oya njye narasenze nsenga imana irambwira ngo irankishije wowe ni uko se nari meze ko ntabashaka kuvuga twagiye wibura na shema ubusa n'abakandida nyazi abafinaliste basinyasiko bose na sinyasiri na pisikisi ko tujya kuvanga amasaka n'amasakaramentu reka dusengere umukandida wacu n'amatora y'igihugu muri rusange tukaba ibyo dukora tuba twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje tugushimiye neza yawe urukundo rwawe n'uburinzi bwawe
duciye bugufi kugira ngo tubabarije kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo bashaka kuvuga ibyanjye babanze bave mu bidatunganye ndagushimira ko udukuyeho icyaha n'umugayo urakoze ko imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bubana natwe Kristo mwiza tuje imbere yawe nk'abana bawe nk'abanyarwandakazi dufatanyije n'abanyarwanda benshi muri rusange kugira ngo wumve gusenga kwacu turagushimira ko waduhaye igihugu cyiza cyane turagushimira kuri Imana y'ibihe wemeye ko tugira umwijima kugira ngo tuzamenye agaciro k'umucyo warakoze kuduha umucyo warakoze kutuvishiriza imvura y'umugisha warakoze kuduha ubuzima warakoze kudukura mu rupfu ukaduha ubuzima warakoze kudutandukanyiriza ibihe kugira ngo imitima yacu yongereke nubwo ibikomere bitashira nubwo ibikomere bikiri hari ariko uri Imana iduha ibihe byo kunezerwa ntabwo duhorana n'agahinda iteka waduhaye kwaguka uduha kubyara uduha kubyarwa igihugu cyorongera kigira abantu igihugu cyongera kigira amahoro cyongera kigira umutekano turabigushimiye cyane ko turi proud yo kuba abanyarwanda ko turi proud yo kuba abo turi bo yo kuba abanyarwanda bifuzwa n'ibindi bihugu kandi mwami wabikoreye kwiyubahisha turabikubahiye kandi turabigushimiye tusabiye umugisha ababigizemo uruhare bose tusabiye umugisha abatekereje abatanze amafaranga abakoresheje umutwe abatanze ubuzima bwabo kugira ngo twebwe tubeho tube turi mu gihugu kimeze gutya warakoze kubakoresha no kubashoboza gukora iby'ubutwari hari abari badashoboye gufata iyo mbunda ngo baze kurwana bagatanga ubutunzi bwabo hari abari badashoboye gutanga ubwo butunzi kuko ntabwo bari bafite bagafata intwaro bakaza kurwana hari abari badashoboye gukora ibyo byose bagakoresha mu mutwe hari abadashoboye gukora ibyo byose bagashyira hasi ivi bagasenga n'ubundi uwo ari we wese wabikoze hari abatari babishoboye bakaguma bonkereza abagiye ku rugamba bakababyarira kandi bakabubaha bose ubaha umugisha muri iyi si ubaha umugisha bakiriho ubaha umugisha n'urubyaro rwabo kandi mwami ndasenze kugira ngo ubakomereze amahoro amaboko ubaha n'amahoro mu mitima yabo ikirushije ibindi byose uzabaha ijuru kuko bahaye ubuzima abantu benshi rero mwami urakoze ko umaze gutanga umugisha ku bantu bawe rero dusenge amatora n'umukandida wacu wa FPR turamukunda nawe aradukunda akora byinshi akitanga cyane ni umushumba wacu utuyoboye neza udashyiraho igitugu udashyiraho utiganda utabivamo ngo atureke atwanga byarashokaga ko yavuga ko yarambiwe kutuyobora ariko aracyafite inyota n'ishyaka byo gukorera igihugu cye ndetse no kutugeza kure ndagusabye kugira ngo umuhe imbaraga nyinshi nyinshi umuhe ubwenge bwinshi cyane uburinzi bwawe bumubeho utange ingabo nyinshi nyinshi ku bwe zimurinde kandi umurindishe ukuboko kwawe gukomeye mwuka wera agendane nawe kugira ngo amubwire amwibutse amuhe ubwenge kandi amushyireho protection yawe rero tusengeye amatora yacu buri minsi mike ngo abe uduha umugisha w'umunezero kandi uduha umugisha w'amahoro mu gihugu cyacu biba ari ibintu bitunganye biba ari ibintu bifite umujyo bimeze neza biri mu mucyo kandi mwami bikurikizwe n'amahoro menshi data mwiza turabizi ko habaho guhora kwa satani turabizi ko habaho imigambi mibi ya satani udashaka ko abantu bahora bishimye rero ibyo byose nibyo twanze duhagaze mu maraso yawe duhagaze mu butware duhabwa n'ijambo ryawe ko waduhaye imbaraga zo gukandagira inzoka na za sikoropiyo niko duhagaritse imigambi mibi ya satani kugira ngo mwami wiheshe icyubahiro udukurireho guhora kwa satani n'imigambi yose agambirira kubabaza abanyarwanda ngaho tugire neza urubyiruko urufate mpiri fata ibitekerezo byawe mpiri tugire ishyaka n'ubutwari bwo gukorera igihugu cyacu
tube nk'inkotanyi uko zarwaniriye igihugu kandi turusheho kunga ubumwe no kusenyera umugozi umwe kuko nicyo cyonyine cyonyine cyeza tugeza kure no kwiterambere. Urakoze rero mwami ukomeze kutugirira neza nk'abanyarwanda dushoboze gukora ibyiza kandi kuzuriza urukundo mu mutima turwanirana ishyaka mu izina rya Yesu. Amen. Bye. Abajyotwinizije.